ku isaha ya saa tatu n'iminota 30 z'igitondo cyo kuri uyu wa mbere nibwo umuhungu ukiri muto witwa Usengimana Filemo w'imyaka 18 y'amavuko yaje kwicwa yishwe n'utwana tw'uduhungu dutoya twamwirukankanyo yaravuye guhaha tumwambura telefone ndetse n'ibyo yaravuye guhaha byari mu dufuka maze ubundi bamusunikira mu muringoti muremure ahita yitaba Imana ubwo ibi byabereye mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge ni mu kagari ka Kigarama mu mudugudu w'umubano ni mwisibo y'amahoro bamwe mu baturage batandukanye twaganiriye batubwiye uko byagenze mba muri iki gipangu umwana nagiye kumva nicaye mu rugo numva ikintu kituye hasi noneho umuntu uri haruguru y'urugo nsa nk'usohoka gatoya ngira ngo aguye inyuma y'inzu nsohotse umumama wo haruguru barampamagaye ati bati umuntu aguye iwawe ndasohoka inyuma y'igipangu ndagenda n'umwana nabanje kumufata ngira ngo ni muzima mukozeho numva sa nkaho byarangiye ndamuhamagara ndamubwira nti byarangiye itampamagara rero umuyobozi hari umutwara se batuye hano ruguru mpamagara n'ushinzwe umutekano nta kindi twakoze nyine uyu nyakwigendera afite nk'imyaka ingahe ni umwana ukiri mutoya umubyeyi we abonetse nonaha afite imyaka 16 Ni umuhungu. Hari utwana twari twamubonye ngo yaravuye guhaha ageze hariya ruguru hari abahungu ngo batatu bari bamukurikiye baramufata ngo baragundagurana umwana rero niba yaje yiruka bahunga mu by'ukuri njye sinabibonye abo bana nibo bari kuvuga uko byagenze yuko bamubonye bari kumukubita baza birukanka ubwo niba bamusunitse ntabwo nabibonye babandagira bamaze kumwambura ibyo yarafite babanje baramubyinagira bakajya bamubyinagira nyine bamurambitse hasi arangije ubwo nibwo bahise bamusunika hariyo bagira ngo bamwambure ibyo yarafite guhaha ni na telefone yarafite byose babitwaye ngo ari umwana Marine zaheritse ku mukingo agapfa kuvuga ngo Marine baba ari abashura ndatekereza ko ubwo nyine bashakaga no kumwambura ibyo yarafite ku ruhande rwa nyina umubyara utarunahari waje guhamagarwa n'urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB rwari rumaze kuhagera ndetse n'izindi nzego zitandukanye harimo nka police daso n'abandi batandukanye mu nzego z'umutekano bakaba baje guhamagara nyina kugira ngo aze kureba ibibaye maze azana agahinda kenshi twamuganirije bigoranye intimba nyinshi agahinda ariko nanone agakomeza umutima ati nta kundi nabigenza nawe mu magambo make ati yitwa gusenga Imana Filimo ni fisi akaba yararangije tronko mu ngo yararimo kwiga ibintu by'imyuga amategeko y'umuhanda ntago nari mpari mbese bavuga yuko ngo ari abajura bamwakaga telefone gusa njyewe ndumva ntacyo nakongeraho nyine bibaho nyuma y'uko uyu mukandamutse emeritanye na uyu nyakwigendera usenga Imana Filemona dutangarije ibi bamwe mu baturage ariko ntibiyumvisha uburyo ngo muri aka gace hasanzwe haba udutsiko tw'amabandi ari naho bavuga ko ngo bibaza ikibazo kigira kiti ese aha nta buyobozi buhaba nta nzego z'umutekano zihaba ntabwo twiyumvisha uburyo ibi bintu birambiranye hano birazwi nta kindi twakwifuza uretse ahubwo kumenya ngo aba bayobozi bamaze iki biba bizwi abayobozi barabiza abapolisi baba ku muhanda barabizi kuba bidakorwa rero ni ukwirengagiza nyine biba bigoye cyane ariko ikintu bashishikariza ni ukujya ngo bemeze ko bagomba kwitabira abo bana ba Marine bakabashya mu ngororamuco bakabereka ibyemezwe n'ingororamuco bakabashyira ahantu cyangwa se bakazana n'abayobozi bakabashyira abashinzwe umutekano bakaba hafi y'ahantu hashinzwe abantu bagomba gufatirwa cyane kuko biba bigoye cyane kukumva ngo Marine yafashe mugenzi waramwishe kandi bitagagombye ku ku ruhande rwe munyamabanga ashinzwe ikorwa mu murenge wa Gitega Madame Anatari uzamukunda mu kiganiro twagiranye nyuma yaho imodoka itwaye umurambo ntabwo yeruye ngo atubwire neza umubare w'abamaze gutabwa muri yombi ariko yavuze ko hari abafashwe ndetse amakuru twari dufite tumubaza niba koko bafatiwe mu murenge wa Kimisagara na wati bafatiwe mu murenge wegeranye n'uyu nguyu nubwo byose yabivugaga asa n'uca ku ruhande gira ngo hari abakurikiranwe ntabwo namenye umubare n'abamaze gufatwa icyo twaza kubaza urwego rw'ubugenzacyaha RIB kuko nibo babafite
umuyobozi wari DCI yarahari kuri tere nyirango nibo babatwaye nibo bakiri mu iperereza sinamenye umubare w'abamaze gufatwa surveillance yabakurikiranye barafatwa bafatirwa mu wundi murenge bamaze kwambuka ariko ibyo ribu yaza kugira amakuru bitangaho ngira ngo barabafite aha nanone ariko twongiye kumubaza impamvu no habudutsiko twinshi impamvu kandi uyu murambo wabonetse saa 3:30 imodoka ya police ndetse na ribu zaraho iya police ari yajyanye umurambo ikawujyana isaa 7:59 bivuze ko saa 8 zaburaga umunota umwe amasaha asaga neshize umurambo ukiraho adutangariza ko ikihutirwa gataro kujyana umurambo ahubwo kwari kubanza gushaka amakuru nyayo y'icyatumye unya kwigendera yitaba imana n'amakuru yuzuye ntabwo kwihutira gutwara umurambo ari cyo cyambere ahubwo amakuru ku murambo niyo yarakenewe cyane kandi nayo arafasha aka gace ka Gitega ni ruguru gato yahazwe nko kuri mpazi wagirango amateka yaho muri iyi minsi ni mirambo kuko ntajyashira igihe atavuzwe umuntu waguye cyangwa suhiciwe nyamara ariko kandi bamwe barakira mu majwi inzego zishinzwe umutekano muri aka gace zitagira icyo zikora ndetse n'iz'ubuyobozi hari n'abandi ku mpande umwe ati bankubise umuhini kuri moto ati gusa kubabara umugongo ndeba ko nimva bahita banyica ndemera ndiyandayanda ndakomeza ndagiserera ndabacika abandi bati muri no minsi arabajura bihariye aho ngo mugenda na muri kumwe bakagushyira ibintu mu maso bagereranya na tineri ubundi ngo mu gihugu uhuzagurika uhumbaguza nk'urwaye amaso ngo bakagucucura ni ikibazo basaba ko inzego zitandukanye zajyagurukira ku Gitega nawo akaba ahantu hazima dore ko kuri bo muri iyi minsi bafata nk'atari hazima nyuma yo kuganira n'abo baturage batandukanye bo ku Gitega nyuma yo kurebaho uyu nyakwigendera yahubutse ndeba ino mikingo itandukanye ndetse nyimanuka ndeba uko imeze aho uyu nyakwigendera asize ubuzima aho abaturage basaba ko ubuyobozi bwagira igikorwa Ndi Celeste ntabirusha amaboko BTN TV ku Gitega. Hirya no hino mu gihugu hagaragara ibikorwa bitandukanye bigamije gukumirinda ziterwa abangavu ariko hakibazwa impamvu yo kugabanyuka cyangwa se ngo bicike burundu ahubwo imibare igenda izamuka. Rumwe mu rubyiruko rwo mu karere ka Musanze rwaganiriye na BTN TV ruravuga ko nubwo abagabo bakuze aribo bakunze gutungwa agatoki mu gutera inda abangavu cyakora ngo n'urubyiruko bwa bose bamise kigoroye kuko nabo bagira uruhare rutaziguye muri iki kibazo cy'inda ziterwa abangavu gutera inda abana b'abangavu koko bimaze kuba icyorezo ariko ntabwo bitera inda na urubyiruko babigiramo uruhare nubwo bavuga ngo abakuze ariko n'urubyiruko barimo aha rero Mbere yuko tujya gukora ubukangurambaga bwacu tugomba kwiheraho. Ntabwo tuzajya kubwira abantu ngo mwitere inda abana babangavu mubagirira nabi kandi natwe muri twebwe harimo abashobora kubikora. Ikintu cya mbere ni ukubanza tukicara ubwacu tukiyevariwa tukitekerezaho tukareba ese twebwe duhagaze dute. Nyuma yo kwiyevariwa noneho tukareba ibitagenda neza tukabikosora nyuma tukajya no ku bandi duhagarariye nabo tugakora ubukangurambaga tukabereka ububi bw'icyo kintu ndetse tukanabigisha ko bagomba gutanga amakuru ku gihe igihe icyo kintu cyabaye ariko hakabaho gukumira bitaraba aho kugira ngo dutange amakuru byamaze kuba. Urugero hari nk'urubyiruko usanga ruri mu biyobyabwenge hari noneho n'urundi rubyiruko rwivanga mu bintu by'ubusambanyi abo nabo turabasanga tubereke buryo ziriya nda ziba zitifuzwa nazo ziri mu bintu bituma badatera imbere mu rwego rwo guhangana n'iki kibazo cy'inda ziterwa abangavu umuyobozi wungirije w'akarere ka Musanze ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Madame Kamanzi Axel nawe aremeza ko ari urugamba rukomeye bahanganye narwo gusa ngo ku bufatanye n'izindi nzego bagerageza gushyira imbaraga mu gutoza urubyiruko rw'abakobwa kwigira ndetse no kwirinda ababashuka ari nako babashishikariza gukomera ku ndangagaciro z'umuco nyarwanda hari ukangurambaga turi gukora ku bufatanye n'inama y'igihugu y'abagore SNF aho tugenda tuganiriza urubyiruko rw'abakobwa cyane cyane ariko n'abahungu badasigaye twongera kubibutsa yuko bagomba kwirinda ababashuka babashyira mu busambanyi kuko bibicira ejo hazaza ikindi dushyira imbaraga mu gukomeza kubatoza kwigira no kunyurwa n'ubuzima babayeho kuko akenshi usanga abana b'abakobwa bafite irari ryo gutunga ibirenze ubushobozi bafite aribo bisanga baguye muri bya bishuko by'abagabo bakuze babaterinda ahangaha rero urumva ni urugamba rukomeye nukomeza kuganiriza ari imiryango ukomeza kwita ku burere bw'abana babo ari abana
gukomera ku ndangagaciro na kirazira baba barigishijwe, bakiga no kunyurwa n'ubuzima bafite, bakirinda irari. Ariko nabo bagabo bakuze nabo tukababwira yuko tutazigera twihanganira ko bangiza ejo hazaza habana b'abanyarwanda. Zimwe mu mpamvu zigarukwaho zitera abana b'abakobwa guterwa inda zitateguwe zirimo ubukene, kubura ubumenyi ku buzima bw'imyororokere, kudakurikiranirwa hafi n'ababyeyi cyangwa se abarezi babo, amakimbirane yo mu miryango, hakiyongeraho no kutanyurwa kuri bamwe mu bana b'abakobwa bararekera cyangwa se bagatwarwa n'ibigezweho kandi batabifite ubushobozi, bigatuma bishora mu ngeso mbi z'ubusambanyi. Gaston Nirembere, BTN TV.